Africa, ivuga butumwa kuranye no guhimbaza Imana kuri YouTube channel God Official. Yesu ni yamamare. Kwa ayo makuru namenyekana, icyanga cy'icyaha ntabwo ari cyangwa cy'icyubahiro, wowe ndi bihiciye cyubahiro guhesha kare gatiro. Turashima Imana y'amahoro yibashije kutugeza kuno munsi duhumeye ku mwuka bazima, nta gikuba cyacitse ku buzima bwacu. Imana ni ihabwa icyubahiro. Tujye rero kuganira ijambo ry'Imana n'ubundi ni Godanse Mukasi nayo bye akarere kanye ntuyemo ni Karongi. Ariko mbere ya byose reka tubanze dusenge dushinganishe umwanya. Turagushimye Imana yacu, Data wa twese mwiza, tugushimiye kugira neza kwawe gukomeye n'ubuntu bwawe buhambaye, tugushimiye ko waturinze kandi ukaturengera, tukaba tugeze kuno munsi dufite uno mwuka turi guhumeka, tukaba tugiye kugukoreshereza kubw'icyizere watugiriye, izina ryawe nirihimbazwe. Turakwinginze rero kugira ngo ubuntu bwawe bumanuke we muri twebwe, unyemerere ntabari njyewe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Wemerere umuntu wese ukumvije ijambo ntabari we ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ijambo ryawe rero turakwinginze kugira ngo urishyigikire, uturengere kandi uturwanire, rizaduheshe ubugingo kandi rudukizanye n'abera bose, ni mu izina ryiza rya Yesu Kristo, amen. Ndabasuhuje mwebwe mwese muduteze amatwi muri aka kanya. Mwebwe mwese mufite inyota yo kumva ijambo ry'Imana, ndavuze ngo Imana ibahe umugisha kandi ukuboko kwiza k'Uwiteka kubabeho, izina ryawe rihimbazwe. Tugiye kureba ijambo ry'Imana mu minota itari myinshi, ariko ndagira ngo nkubwire ngo nuba maso uraza kumva icyo Imana igushakaho, nuba maso uraza kumva icyo Imana igukeneyeho muri aka kanya, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ushize twaganiriye ku ijambo rivuga ngo umaze igihe kirekire uhumba, ariko harageze kugira ngo ujye mu murima usarure, uhambire imitwaro, ugende uhure ndetse uhunike kugira ngo ubone n'ibyafasha abandi ndetse n'ibigufasha, kuko ari isaha yawe Imana yacu ihabwa icyubahiro. Tugiye gukomeza n'ijambo ry'Imana rero n'ubundi riboneka muri Esteri ibice bitandatu, n'icyo gice cyose ariko turakoresha imirongo yaho mikeya. Iyo mirongo yaho mikeya dukoresha, uraza kumva cyangwa se uzagisome kugira ngo wumve icyo Imana igushakaho cyangwa se wumve icyo Imana ishakaho, kuko iri ni ijambo ryamfashije, ndagira ngo nawe rigufashe, rigira aho rigukura ndetse rigire naho rigushyitsa, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Umutwe w'iri jambo tugiye gusoma cyangwa tugiye kuganiraho ravuga ngo icyanga cy'icyaha si icyambu cy'icyubahiro. Icyanga ni uburyohe, uburyohe bw'icyaha ntabwo ari icyambu cyo kwamukiraho kugira ngo ugere mu cyubahiro. Imana yacu itugirire neza kandi Imana yacu iturwanirire. Icyanga cy'icyaha si icyambu cy'icyubahiro, Imana yacu tugirire neza. Iyo dusomye umutwa y'amagambo haravuga ngo umwami amenya ko Morodekayi ari we wamuburiye. Umwami amenya ko Morodekayi ari we wamuburiye, Imana yacu tugirire neza kandi Imana yacu iturwandire. Iyo dusomye mu bice bya bibanziriza iki ngiki, tubona abagabo babiri habarimo Bigitani ndetse na Tireshi, uburyo bagambaniye umwami bagashaka kumwica, barangiza Morodekayi ubaga ku irembo ry'ibwami, akabumva yabumva akagenda akaburira umwami. Yamara kuburira umwami, ba bagabo bari bagambaniye umwami bagahita ko bajya mu cyimbo cy'umwami, ahubwo bagapfa mu kigwi cye. Imana yacu tugirire neza. Umwami Ahasuwerusi akarokorwa cyangwa se agatabarwa bitewe n'uko yumvishe ucishijwe bugufi cyane, munsi ye cyane, akagira gucishwa bugufi kumva ijambo yavuze kandi akariha agaciro. Iri jambo rero avuga ngo icyanga cy'icyaha si icyambu cy'icyubahiro,
Necereza kwa babagabo bari bashatse kwica umwami hari se ngo bamusimbure ariko ntago byabahiriye kwa kwiyubaha kwabo bari bategereje ahubwo byabaviriyemo intandaro yo gukurwa mu mubiri umwami arakomeza baho bitewe n'ikimana yari kuzamukoresha mu gihe nk'iki ngiki Mordekayi yarahagazemo izina ry'Uwiteka Imana yacu nirihabwa icyubahiro reka dukoreshemo imirongo mikeya kuko kadere ku murongo wa 7 haravuga ngo Hamani asubiza umwami ati uw'umwami akunze kubaha bazane imyambaro y'umwami umwami ajya yambara nifarashi umwami agendaho itamirijwe ikamba ry'ubwami maze iyo myambaro niyo farashi babihe umwe wo mu batware bw'ubwami bo mu butware b'umwami barusha abandi gukomera bayambike uwo muntu umwami akunze kubaha bamugendeshe mu nzira yo mu murwa ahetswe n'iyo farashi barangurure imbere ye bati umwami akunze kubaha barangurure mu nzira bati uko niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha nuko umwami abwira Hamani ati huta wende imyambaro n'ifarashi ukuvuze ubigenze utyo Mordekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ubwami ntihagire ikintu kibura mu byo uvuze byose nuko Hamani ajyana imyambaro n'ifarashi yambika Mordekayi amugendesha mu nzira yo mu murwa ahetswe n'ifarashi arangurura imbere ye ati uku niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro iyo dusubiye hejuru ku mirongo ibanza bigaragara ukuntu Hamani yari yaramaze kwandika inzandiko azohereza mu gihugu cyose kishushani bavuga yuko abayuda bose bagomba kwicwa bitewe nuko Mordekayi ataramije Hamani Imana yacu tugirire neza agira umujinyi ukomeye agira ifuhe rikomeye yuko ngo Mordekayi atamuhaye icyubahiro yamushakagaho kandi burya naje gusanga niba ushaka icyubahiro uzabanza kureba w'icyuha abandi cyangwa se ukabanza kureba wowe ubundi wihikiye icyubahiro wihesha kahe agaciro uhabwa gahwana nakakurimo nakaguturukamo izina ry'Imana yacu nirihabwa icyubahiro ijambo rikomeye rero rivuga ngo icyanga cy'icyaha ntabwo ari icyambu cy'icyubahiro uyu ngo Hamani yumvishe yuko nibaramukabishe abayuda bose bakica na Mordekayi wanze kumupfukamira wanze kumuramya ahari sazajya yakubahwa kuko abandi bantu bose ukuyemo abayuda baramwemeraga baravuganga baramuramyaga baramyaga bya bintu bye baramwemeraga mu magambo makeye arangije abonye umuntu umutemera imigenzereze ye ahitamo kumwica akamwicana n'abantu be bose ariko nyamara buri kintu kizakiza Mordekayi nkuko mbivuga nakomeza mbivuga cyari kibitse muri we Mordekayi hari ikintu yari yarakoze kandi agikorera mu mutima we ntiyagenda akirata ahubwo aragenda burira umwami aramubwira ngo nyamara barashaka kukwica umwami arabyumva amaze kubyumva ashyira mu bikorwa inama hari Mordekayi yari yamugiriye izina ry'Uwiteka Imana yacu rihabwa icyubahiro cya kintu Mordekayi yakoreye umwami yambuzi Mordekayi yakoreye umwami umwami aragenda yibika mu bitabo ariko igihe kigeze biba ngombwa yuko Imana yibutse umwami ibyo yabitse mu bitabo Imana yiraza ibyinjiza mu mutima w'umwami abura ibitotsi muri iryo joro ategeka ko basoma iki gitabo cy'ubucurabwenge baragisoma baza gusanga ahantu Mordekayi yamuburiye kandi bari bagiye kumwica Imana yacu nishimwe ico gicuku ni igicuku Hamani nawe yari yagambiriye kurangiza ubwoko bwose bw'abayuda yafashe umwanzuro ndetse yagiye no amanuwe no kujya kubusaba umwami kugira
ngo babice icanga cica biramuryohera kwica yumva biraryoshye yumva ni byiza yumva yuko kwica ubwoko bwose bw'abayuda harimo na Mordekai bizamuhesha ishema n'isheja bizamuhesha kubaho kubahwa ariko nyamara cyacyaha cy'ubwicanyi yaragambiriye bituma Imana ibihindura birahinduka kandi bihinduka vuba ku buryo Haman ari we wagiye mu cyimbo cy'abayuda ndetse n'ubwoko bwiwe n'umuryango wose Imana yacu tugirire neza rero numva nakubwira ijambo rikomeye cyane hari abantu benshi bagiye baca mu cyaha kugira ngo baba abanyacyubahiro bagaca mu cyaha akazurimo ukawaciye mu cyaha cy'ubusambanyi kugira ngo ube umunyacyubahiro ukawaraciye mu cyaha cyo kugambanira mugenzi wawe kugira ngo uburi mu mwanya urimo ariko aho wanyuze ahari ho hose ndagira ngo nkubwire ngo icyanga cy'icyaha ntabwo ari icyambu cy'icyubahiro izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro Kristo niwe wakwiyubaha wakubagwa muri wowe yarangiza akazajya kwiyubahira akwiyubahe akubahisha kubera ko Kristo ari muri wowe ubundi wowe mu buzima busanzwe njyewe mu buzima busanzwe dufite ibintu byinshi bidusuzuguza karitsiye utuyemo yagusuzuguza karitsiye uvukamo yagusuzuguza umuryango uvukamo wagusuzuguza itorero usengamo ryagusuzugura ariko Imana yacu Imana y'amahoro yo kwera no gukiranuka yatanze Yesu Kristo kugira ngo aducungure kubw'ibyaha byacu utunze Kristo muri wowe wakomeza yakomeza kwiyubahisha kugira ngo akomeze yamamare kuko ni Imana ikunda icyubahiro kandi gakunda n'abantu bakiha izina ry'Imana yacu nirihabwa icyubahiro cunga rero uburyo winjiyemo wa mumama we ushaka ko umugabo wawe yakubaha reba mbese uri gushaka kwa kubaha gute reka kujya mu bapfumu reka kujya gushaka inzaratsi ukora icyaha kugira ngo umugabo wawe akubahe oya nubwo uryohewe no kumva yuko hari uko ari cyo wakora kugira ngo umugabo akubahe ibyo ngibyo ntabwo bizakubahisha ahubwo igihe uzaba wamaze kugira umugabo wawe kigoryi bizagusuzuguza kuko abantu bose bazabimenya satana azabigukoresha ariko narangiza utwari bw'umugabo wawe bukamuvaho ntabwo abantu bazabura kumenya yuko wamwangije wa mukobwa we ushaka kazi menya neza yuko nuca mu ngeso mbi z'ubusambanyi z'ubujura cyangwa se z'ahandi hose kugira ngo ujye ku mwanya uwo mubosi cyangwa se uwo mukoresha ashaka kukunyuzamo kugira ngo ube umunyacyubahiro nawe ugire konte nawe ugire amafaranga nawe ugire ubushobozi nawe bigende gute ntabwo bizakubahisha kubera ko igihe uzaba umaze kugera mu rugo rwawe mugabo akubaza ngo byagenze gute utaki utakifite ubuziranenge bwawe ni ukuri ntabwo bizakubahisha icyiza ni uko Kristo yari kuza kurwana intambara nziza yo kwizera nyamara ukaba waca mu nzira nziza zo gusenga Imana ikaguha umugisha wa mupapa we ushaka uca mu nzira mbi kugira ngo uhagarare ku mwanya wumva wifuza kuhagazeho ariko ukaba wahajya ugambaniye mugenzi wawe ntabwo bizakubahisha kuko ayo makuru namenyekana bizagusuzuguza kurenza ibindi bintu byose rero ndabifuriza yuko mwajya twajya duca mu nzira nziza kugira ngo dusingire icyo Kristo yadufatiye izina ry'Uwiteka Imana yacu rihabwa icyubahiro kandi kugira ngo usingire icyo Kristo yagufatiye ni uko uzatunga Kristo muri wowe kugira ngo arambure amaboko yawe yiwe mu maboko yawe ubundi singire icyo yagufatiye kuko niwe uza aho yagipfunditse Imana yacu ihabwa icyubahiro murakoze reka dusenge Imana kandi dusaba Imana kugira ngo ibyaha biraryoha kandi biryoha cyane mbere yo kuba yo kubikora ariko bibabaza cyane mu ngaruka za waguyemo dusenge Imana rero yacu kugira ngo iduhe imbaraga zo kubinesha iduhe imbaraga zo gutsindwa umwanzi ubidutura muko bukeye nuko bwije atwereka ko twabimunyuramo kugira ngo twiyubahe cyangwa se kugira ngo twubahe Mana data wa twese mwiza udukunda turagushimye kuri aya masaha tugushimiye uburinzi bwawe watugaragarije tugushimiye imbaraga zawe watugaragarije tugushimiye uburyo wabanye natwe mu majya no mu maza imbaraga zawe zikaba kuri twebwe uburinzi bwawe bukaba kuri twebwe izina ryo nirihabwa icyubahiro ijambo ryawe rero tumaze kurivuga ndakwinginze kugira ngo nyiri ngabe Imana umugisha abantu bose bazaryumva kuboko kwawe kwiza kubabeho kandi mwami urebe mu kazi abantu
bakora akazi ariko bakagakora bumva yuko kunyura mu cyaha byabubahisha kugira ngo bahindukire abantu batuye ku misozi bakumva ko ibyaha byabubahisha kugira ngo bahindukire data wa twese mwiza bagufate kandi bagukomeze bakwemere babera umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo kugira ngo data wa twese ibyo babafatiye babashe kubisingira bakoresheje amaboko yawe uzarambura muri bo mu izina ryiza rya Yesu Kristo rero ngo tugirire neza uturwanirire uturinde kandi uturindire itorero ryawe ririnde urengere ababuze uko bagira bose urengere impfubyi n'abapfakazi urengere abashonji kandi ucinzira mu izina ryiza rya Yesu Kristo ukuboko kwawe kwiza kube kuri buri kintu cyose umuntu akora kigufitiye akamaro mwami Imana cyamuhesha umugisha urakoze kumva gusenga no kwinyinga kwacu ukaba uturinze kandi ukaturindira ugakiza abarwayi ukarengera impfubyi n'abapfakazi ukagaburira abashonji mu izina ryiza rya Yesu Kristo Amen. Kurikira ivuga butumwa kuramya no guhimbaza Imana kuri YouTube channel God Official. Yesu ni yamamare.